Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo, ni Bosco ndagarutse, turi kuri Dabook TV, turi mu kiganiro nkuko nakibasezeranije kidasanzwe, cyaje muri inspiration ivuye ku kibazo umuntu yarambwiye ngo yarambajije, hanyuma numva nkwiriye guteguraho ikiganiro. Kandi Imana ibaho umugisha mwaransengeye, kuko ejo nimugoroba nari naniwe, dufite n'akazi kenshi, dufite abana, dufite ibyo tugomba kubakorera mbere yuko baryama, kandi twebwe nta bakozi dufite. Biba bisaba rero ko kubyitegura byose, hanyuma tukabona kwinjira muri iyi gahunda. Iki cyigisho nagiteguye saa 8 z'ijoro, abantu bose bacecetse. Imana rero ishimwe, kandi ibaho umugisha kubo kudusengera, Imana ikaduha imbaraga zo gukora uyu murimo, kandi uyu murimo dukora tukawusangira, tukawukora neza. Imana izawuduhembera. Reka tubanze dusenge mbere yo kwinjira mu cyigisho. Turagushimye Mana, turaguhimbaje kuko uri Imana igira neza, Imana y'urukundo, Imana yavanye Abisirayeli mu Egiputa ikabageza i Kanani, ikabambukiriza ahumutse ifarashi n'uwihetse, ukabiroha mu nyanja, ugasenyagura inkike z'iriko ntagufashije, ukabamba ijuru nk'inyegamo, ubundi ukaribamba nk'ihema ryo guturamo. Uri Imana ivuga bikaba, igategeka bigakomera. Turi imbere yawe rero muri uno munsi, muri aka kanya, kugira ngo tuvuke ibyawe. Satani araturwanya mu bitekerezo, ku maso akayoba n'ibindi byose, ariko turagusabye ngo duhagarareho Mwami, dufate nka mikoro yawe, utuvugiremo, ubwire ubwoko bwawe, duceceke uvuge. Urakoze kuri Imana igira neza, mu izina rya Yesu Kristo niwe tubisabye, amen. Nkuko nabwiye rero ni Bosco, turi kuri Dabook TV. Muri no minsi ndi gufashwa n'indirimbo zo mu gitabo twajya turirimba, turi dufite udupendo n'ingoma, turi ku karago. Hari indirimbo rero nkunda cyane ivuga ngo Yesu niwe yuguruye, sinzi niba muyizi. Ivuga ngo Yesu niwe wuguruye rwa rurimbo rwo mu ijuru, kugira ngo ndwinjiremo kubw'ubuntu bwishagira. Yesu we, Yesu niwe wuguruye rwa rurimbo rwo mu ijuru, kugira ngo ndwinjiremo kubw'ubuntu bwishagira. Nari ngiye gukomeza ariko bya birebire. Iyi ndirimbo ndayikunda cyane kubera ko Yesu yakoze umurimo ukomeye. Urugi rwo mu ijuru rwari rwaradukingiwe, cyane cyane twebwe abanyamahanga. Yesu niwe wuguruye ururembo rwo mu ijuru, kandi ahitamo abantu bake kuzabaha ururembo, kuzabaha ubwami. Reka mbasomere ijambo ry'Imana riri muri Luka ibice 12 umurongo wa 32 kugera ku wa 34. Ntabwo ari ijambo turi buvugaho cyane, ni ijambo ntuye abantu bose bakurikira Dabook TV, kandi bumva bafite conviction yuko bari mu rugendo rujya mu ijuru, yuko igihe kizagera bakazamuka mu muganura. Abo ngabo mbatuye ijambo rivuga ngo mwamukumbi muto mwe, ntimutinye kuko so yishimira kubaha ubwami. Mugure ibyo mufite mutange ku buntu, mwidodere udusaho tudasaza, aribwo butunzi budashira buri mu ijuru, aho mujura atabwegera, n'ingenzi ntizibwonone, kuko aho ubutunzi bwanyu buri ariho imitima yanyu izaba. Imana ishimwe cyane. Hari igihe njya ndeba kuri Dabook TV, namaze gutanga ikiganiro, nkareba ngasanga abantu ntago barakireba, nkabona abantu bimaze iminsi 2 batarakireba neza, nkavuga nese mbigenze gute, se ntegura ikindi. Ariko ndabizi ko natumwe ku mukumbi muto, kandi uwo mukumbi muto ni umukumbi ufite agaciro cyane, kuko Yesu yitegura kuha ubwami. Haleluya. Gusa mugurisha ibyo mufite, mwigurire udusaho. Mu byo mugomba kugurisha harimo n'igihe. Mufate igihe kumva ijambo ry'Imana. Mu cyongereza bavuga ngo time is money. Mwemere mutanga icyo gihe cyanyu, ndabizi ko gihenze. Mwumve ijambo ry'Imana, kandi numara kuryumva rigufashije urisangiza abandi. Reka tugire icyo twumvikana, kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo nta bajyana batasezeranye, kugira ngo nanjye mbone umwanya wo kuruhuka. Ninzajya mbona bitaragera kuri ko abantu bose basuscribye batarareba ikiganiro, nzaba ndetse gutanga ikindi, kuko iyo ugiye bihererekeranya abantu batarareba
biba byinshi cyane, ugasanga kimwe cyarebwe n'abantu 100, ikindi kirebwa n'abantu 200, ikindi kirebwa n'abantu 300, bikagenda ubona ko ari uri kuvunika kandi usa nkaho uvunika ku buryo bukomeye, ariko abantu ntibabyiteho. Reka rero mbabwire ngo umuntu aho kugira ngo amamagare ambwira ati se ugeze he udukorera ikindi kiganiro, ajya abanza yoherereze nk'abantu 5 cyangwa 6 ikiganiro, mbese anarebe naho kigeze, aho ubwo ujye ureba utise ikiganiro kigeze he kirebwa n'abantu, nibona kitaragera aho kirebwa n'abantu basuscribye bose, we uretse nyine kunyandikira umbwira ngo ugeze he, ahubwo wowe ugipartage, niko twagenda neza. Rero Imana ibaho umugisha, Imana ibane namwe. Ndashima Imana yuko yadushoboje kongera guhura nkuko nababwiye, byari bikomeye. Reka nsuhuza abantu rero, abantu bumva ururimi mvuga, ururimi rw'ikinyarwanda rwumvwa n'abantu bari mu Rwanda, i Burundi, muri Tanzania, i Bugande, muri Kenya, abantu bari muri Congo RDC, abantu bari muri Afrika muri rusange ndabasuhuje. Suhuje abantu bari i Burayi, suhuje abantu bari muri Amerika, suhuje abantu bari muri Aziya, suhuje abantu bari muri Australia, suhuje abantu bari hano muri Canada, inshuti zanjye ndabasuhuje. Abantu bumva, ejo hari umuntu wahamagaye arambwira ati ati ibiganiro byawe ndabikurikira, ati numva mfashijwe cyane ntabwo twari duherukanye, yarashize nk'imyaka 3, amenya ari ahubwo ko duherukana muri 2018. hano hari igihe tuburana kandi n'abantu twakunda kuganira cyane, nuko ariko Imana ibaho umugisha, Imana ibaho umugisha abantu bose, cyane abari kunsengera. Mwumvise ko dufite umurimo ukomeye muri ibi bihe, kandi tugomba kuwukora vuba, ntabwo tuzi ejo icyo buzacyana, kuko bushobora kutwiriraho nta kintu turarangiza gukora. Tugomba kuwukora vuba, rero Imana ibaho umugisha. Uyu munsi icyigisho nabateguriye ni icyigisho kivuga ngo Antikristo n'abasa nawe bo kuyobya uburari. Antikristo n'abasa nawe bo kuyobya uburari, fenomene ya decoys mu isi y'umwijima. Antikristo n'abasa nawe bo kuyobya uburari, fenomene ya decoys mu isi y'umwijima. mbere yuko ntangira, ndumva hari akajambo kari clé cyangwa keyword nshaka gusobanura kitwa decoy. Antikristo ndibuze kumutindaho nyuma, kuko niyo ni amagambo ari clé hano ngomba gusobanura akomeye, ni Antikristo na decoy. Ariko duhere kuri decoy kugira ngo tugende tuzamuka. Decoy ni iki? Nahoze mbira muri dictionnaire isanga ni something or someone to trick or confuse people, especially something or someone that is not what they appear to be. Ni ikintu cyangwa se umuntu bakoresha kugira ngo bashuka abantu, baba confusing, bayobya uburari mu mitwe yabo, kugira ngo cyane icyo kintu cyangwa se uwo muntu kikaba kigaragara kijya gusa n'icyo bashushanyije ariko atari cyo. Sinzi n'ibyo kinyarwanda cyumvikanye. Something or someone to trick or confuse people, especially something or someone that is not what they appear to be. Ni ikintu cyangwa se umuntu to trick, ukubeshya cyangwa ugaconfusing, ugatera urujijo mu bantu, cyane icyo kintu cyangwa se uwo muntu kikaba ari ikintu cya appearinga nk'ikintu kitari nk'icyo gishaka gushushanya ariko kitari cyo. Urugero, bagafata nk'umuntu usa nanjye neza, bakamwambika nk'uko nsanzwe nambara, bakamushyira imbere yanjye, abantu bakagira ngo ni jewe. Iyo bita decoy. Muri systeme, muri monde y'umwijima, iyo systeme ya decoys imaze kugaragara cyane ubu ngubu. Abaperezida bakomeye b'ibihugu bikomeye bagezweho, ibihugu bikomeye bifite technology iri hejuru, birinda abaperezida babyo cyangwa se abami babyo bikoresheje iyo systeme ya decoys. No gukereye abantu basa nawe, bashobora gukora amakluni. Iyo ari ibintu Satani yateguye neza, akora n'amakluni y'abantu basa nawe. Abakluni bari ibintu biri biologique
cyangwa se bakabaga umuntu neza neza neza, bakamubaga bakamukuraho uruhu, bakamukuraho isura, bakamushyiraho isura ya wa muntu, ibyo bita chirurgie esthétique, bakamushyiraho isura ya wa muntu bashaka kurinda, bakamuha n'amafaranga kuko iyo sura bazayigumana, ni uwo muntu yazava ku butegetsi, uwo muntu akagumya gusa na wa wundi, ariko yarakoze akazi ke mu gihe cy'imyaka 5 cyangwa se imyaka 10 wa muntu azagera ku butegetsi. Natagiye kubyitegereza cyane kuri ba Obama, abaperezida bose bo muri Amerika barabikora, n'abandi benshi barabikora. Ni systeme rero iva kuri Satani, ndaza kubereka ahantu ituruka. Kubera iki? Kubera ko Satani nta metiriza situation à 100%. Nagira ngo mbabwire neza, n'ubushize narabasobanuriye, niyo mpamvu nabanje kubaha antecedent ku bintu kuri Satani. Ntago Satani metiriza situation à 100%. Niyo mpamvu agomba kugira range abantu benshi akoresha muri generation bakora nka antikristo, umwe yagwa undi akazamuka, kuko arabizi ko ari urugamba rukomeye kandi atametiriza situation. Pourtant nyamara Imana yo ntigikora ibyo ngibyo. Imana ntabwo yigeze izana abahanuzi babiri basa kugira ngo iconfusing abantu, kandi abahanuzi b'Imana babaga ari target y'ubugome bwose. Bamwe barabishe abandi babatera amabuye, abandi bose bagiye babatakiti y'ubugome bukomeye bwa Satani. Ariko Imana ntabwo yageze ikora iki kintu cya decoying, confusing abantu. Mose yaje ari umwe, Samuel yaje ari umwe, Eliya yaje ari umwe, Elisa yaje ari umwe, Yohani Batista yaje ari umwe, Yesu yaje ari umwe, kandi yaje aje gukora umurimo ukomeye. Ariko Imana ntabwo yigeze ikoresha iyo system ya decoys. Ariko Satani ni cyo akora gusa. Icyo kintu rero cyo guconfusing abantu gituma n'abakomeye bagiye batubanziriza mu by'ijambo ry'Imana badasobanukirwa neza antikristo icyo ari cyo. Twagiye tureba, nagiye mbireba ngenda soma nk'ibitabo nk'ibyo Luther yagiye yandika, ngasanga nawe yarafite ikintu kimeze nka confusion, ikintu kimeze nko kugira nko kudasobanukirwa neza antikristo icyo ari cyo. Kuko iyo ufashe nka antikristo ukamwita papa, kuvuga ngo papa na antikristo, haba ari ikibazo gikomeye cyane, kubera yuko habaho umwuka wa antikristo, hakabaho na antikristo en chair et en os. Rero nagiye kujya mu bintu byinshi cyane, navuga ngo habaho umwuka wa antikristo, hakabaho na antikristo en chair et en os. Satani rero muri mu ngobyi ya Edeni amaze kuvumwa, Imana ishyize urwango hagati ye n'urubyaro rw'umugore, urubyaro rw'umugore ruzakumena umutwe. Satani we yumvise ikintu Imana ivuze, ihita yumva yuko hari umuntu uzakomoka mu rubyaro rw'umugore, Imana igashyira semence mu mugore, hanyuma hakavuka umuntu akazaba ari we umurwanya akamutsinda. Satani rero kugira ngo atangire kare, nkuko abazi yuko atasiganwa n'Imana, atangire kare, yahise akereye nawe umwuka wa antikristo uratangira. Umwuka wa antikristo watangiriye muri Edeni, ujya muri Kayini yica Abeli. Satani akeka ko Abeli ari uwo ngono noje kumurwanya. Umwuka wa antikristo waragiye ugera kwa ba Nimirodi. Uwo mwuka wa antikristo waragiye ugera kwa ba Farawo. Uwo mwuka wa antikristo waragiye ugera kwa ba Herode. Uwo mwuka wa antikristo waragiye ugera kwa Yuda Iskarioti. Uwo mwuka wa antikristo waragiye ugera kwa ba Nero. Uwo mwuka wa antikristo waragiye kugera ku bampereri bose. Uwo mwuka wa antikristo waragiye ugera kwa Hitler. Ni umwuka wa antikristo. Ntago Hitler yari kuba antikristo en personne, kuko ubuhanuzi uko bugenda bwari butarasohora, ariko yari afite umwuka wa antikristo. Hari abantu benshi cyane bafite umwuka wa antikristo, ariko atari antikristo en personne. Ni systeme ya decoys yo kuyobya amarari no kudafata riske kuri Satani. Reka tuze kureba ijambo ry'Imana tutatinze. Nabwiye ko nagiye mbategurira reka dusome ijambo ry'Imana muri Yohana ibice 2 umurongo wa 18. Ravuga ngo bana bato, tugeze mu gihe cy'imperuka, kandi nkuko mwumvise yuko antikristo azaza. Bana bato, tugeze mu gihe cy'imperuka, kandi nkuko mwumvise yuko antikristo azaza, niko nanone hamaze kwaduka ba antikristo benshi, ndetse nibyo bitumenyesha ko igihe cy'imperuka gisohoye. Mwabyumvise, ba antikristo, hari antikristo uzaza, hakaba na antikristo benshi.
ni ukuvuga ngo ntabwo satani ajya akoresha muri buri generasiyo abafite abantikristo tutazi umubare, hari abigaragaza hari n'abatigaragaza, ariko ni systeme ya decoys yo kugira ngo itere confusion mu bantu n'abigisha bajya biri umwe ahaguruke ngo antikristo ni papa, undi ahaguruke ngo antikristo ni ntuze ngo ni Macron, undi ahaguruke ngo antikristo ngo ni Kushner, undi ahaguruke ngo antikristo ngo ni Bill Gates, undi ahaguruke ngo antikristo ngo ni uriya Joe. Buri wese agenda avuga umuntu abakirisi cyangwa ababakurikira babe confused, bagira ikibazo mu mutwe, bavuga ati ibintu byose nta kimwe mu metiriza, tubyihorere turebe ibyo mushoboye kureba. Nicyo kintu satani abashaka, kandi nanone akarinda wa mwantiki, kuko we abamuzi azi umwantikristo ubu ushobora gukora muri iyo generation ayoboye abandi, ahedinga nyine igikundi cy'abandi bantikristo bamuherekeje, bashobora kugenda banyuranwamo imbere yanyu mukayoberwa ibyo ari byo. Nababwiye rero ngo mwisi y'umwijima nkuko nababwiye nyine bakoresha iyo system ya decoys imaze igihe, ni nayo ikoresha kuri antikristo. Muri makeya rero ntatinze kuri icyo kintu cya decoys, reka turebe neza noneho portrait, tugerageze gushushanya dukoresheje Bibiliya portrait ya antikristo noneho, kugira ngo turebe noneho abantu bitira antikristo nimba ari bo, turebe impamvu hari abantu bavuga ngo ni ba antikristo. Reka turebe portrait cyangwa se igishushanyo, mbese antikristo ni muntu ki, ni iki kimuranga. Reka dukoresheje ijambo ry'Imana. Cyambere antikristo agomba kuba ari umuyahudi uvuka, agomba kuba ari umuyahudi ugomba kuba ayoboye igihugu cya Isirayeli. Nta muntu antikristo nyawe uza gusohoza ubuhanuzi uwo tuvuga tugomba twitirira abantu benshi cyane. Ntago ashobora kuva mu Rwanda ngo ajye kuba Mesiya ibuyuda, ntago ashobora kuva muri Kongo ngo ajye kuba Mesiya ibuyuda, ntago ashobora kuva muri Afrique du Sud ngo ajye kuba Mesiya ibuyuda, ntago ashobora kuva i Burayi ngo ajye kuba Mesiya ibuyuda, keretse afite amaraso y'abayahudi. Hari n'abagenda bakagera kure bakavuga ko azava mu muryango wa Dani, bashingiye ku buhanuzi bwa se Yakobo ari guhanura abana be. Yageze ku muryango kuri Dani aravuga ati mwana wanjye, arareba abona nta muntu ari kuvugana agahinda, ati mwana wanjye Imana izaguhagarara. Niho ko wareba ibintu biri imbere y'umwana wawe ukabona we ntutinyuka no kubivuga, ko ati mwana wanjye Imana izaguhagarareho. Abantu bazi ubuhanuzi bwa Yakobo ntago ndi busubiremo ko byamfata umwanya, ariko naho bahera ubundi bakavuga ngo kandi ngo Dani yari afite ikimenyetso, donc ambureme yari inzoka murayizi. Ikindi bakavuga ngo Dani niwe wazanye ibigirwamana mu Bisirayeli, abadani barazanye, bakavuga ngo yagombye kuba aturuka mu muryango wa Dani. Iyo ngiyo ni icyo bita speculation ntari bwinjiremo, ariko ikintu gikomeye mugomba kumenya, nta muntu ushobora kuva mu Rwanda ngo ajye kwa antikristo ibuyuda, kuko antikristo agomba no kuba ari Mesiya wemewe n'abayuda. Nta muntu ushobora kuva i Burayi ngo ajye kuba Mesiya kereka ari umuyuda ufite amaraso y'abayuda. Dukomeze, agomba kuba ari umuyobozi wa politike, ntabwo agomba kuba ari umuyobozi w'itorero w'idini, ntibishoboka. Ahubwo umuyobozi w'idini afite portrait cyane isa nkaho ari umuhanuzi w'ibinyoma. Turi kubyumvikanaho kugeza ahangaha. Icya gatatu, agomba kuba afite uko avuga Yesu gutandukanye nuko mu Bibiliya imuvuga. Agomba kuba afite uko avuga Yesu gutandukanye nuko Bibiliya imuvuga. Ni ukuvuga ngo ashobora no kuvuga ati Yesu ntiyabayeho, ashobora kuvuga ngo Yesu ntazagaruka, ashobora kuvuga ngo Yesu ni fake news, nka bya bindi bya wa mugabo uri kuvuga ubu ngubu bari kuvuga ko Yesu atazagaruka, ko atigeze nabaho, ko bira byose ari fake news. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Yohana wa mbere ibice 3 ibice 4 umurongo wa 3. Aravuga ngo Yesu yaje afite umubiri. Yesu yaje reka twasome muri Yohana wa mbere ibice 4 umurongo wa 3. Ariko umwuka wose utavuga Yesu utyo ntiwavuye ku Mana, ahubwo ni umwuka wa antikristo, uwo mwumvise ko azaza
kandi none umaze kugera mu isi, reka turebe uko uwo mwuka uvuga. Reka duhere hejuru. Bakundwa, ntimwizere imyuka yose, ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku Mana, kuko abahanuzi b'ibinyoma benshi baradutse bakaza mu isi. Iki aba ari cyo kibamenyesha umwuka w'Imana. Umwuka wose uvuga ko Yesu Kristo yaje afite umubiri niwo wavuye ku Mana, ariko umwuka wose utavuga ko Yesu atyo ntiwavuye ku Mana, ahubwo ni umwuka wa Antikristo, uwo mwumvise ko azaza. Reka two gutinda. Hari abantu bajya bavuga, ukumva umuntu aravuze ngo buriya ngo Yesu ngo yari Imana, ngo ntabwo yari ngo ntigeze yambara umubiri, ngo na mubabaro wo ku musaraba ntabwo yawumvise, ngo ibintu byose ngo biriya byose byamuwagaho ntabwo yabyumvaga, ngo kubera yuko ngo yari Imana ntiyari umuntu. Uwo muntu yavuze gutyo ihita wumva ko afite umwuka wa Antikristo, uhita wumva ko afite umwuka wa Antikristo. Reka dusome mu Batesalonike ba kabiri ibice 2 umurongo wa 2 kugeza ku wa 3. Turavuga twihuta cyane kuko tugomba gukora kudesina, gucora portrait ya Antikristo, kugira ngo nitumara kwicora neza tuze kureba noneho impamvu hari abantu bitirirwa Antikristo. Abantu bakaba ari abadikoyi basa na Antikristo neza, bari gukina ari abadikoyi ba Antikristo, kugira ngo baduconfusinge. Reka duhere dusome uwo murongo mu Batesalonike ba kabiri ibice 2 umurongo wa 2 kugeza ku wa 3. Haravuze ngo kugira ngo mutanamuka vuba mukava mu bwenge, cyangwa mugahagarika imitima, naho mwamubitewe mumbabarire, naho mwamubitewe n'umwuka cyangwa ijambo cyangwa urwandiko rukekwa ko ruvuye kuri twe, bihamya ko umunsi w'umwami wacu wamaze gusohora. Hari abantu bagiye bibeshya cyane, ntabwo ndibuze kubisohora kubisubiramo, ariko hari abantu bagiye bibeshya cyane ngo Yesu araje, bakambika abantu bati tujye ku musozi tumutegereze. I Bugande hari umugabo watwitse abantu, itorero ryose, idini ryose rye arishyira mu nzu aratwika, kubera ko yababeshye ngo Yesu araje. Abagurisha bazana ibyabo bashyira aho ngaho arabitwara. Uwo ngo ni umwuka Antikristo. Dukomeze umurongo wa 3. Aravuga ngo ntihakagire umuntu uboshya uburyo bwose, kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho, kandi urya munyabugome atarahishurwa ari we mwana wo kurimbuka. Imana ishimwe cyane. Ntabwo uwo munsi ushobora kuza ukwimura Imana, ibyo bita apostasy, kutaragaragara. Umwuka wa Antikristo, ntabwo Antikristo ashobora kuza ukwimura Imana kutaragaragara. Tugeze mu bihe bikomeye byo kwimura Imana, mwarabibonye, ntabwo nirirwa mbisubiramo, ariko ibintu turimo ubu ngubu birimo ibi by'idini rimwe, birimo ibi byose, birimo abantu bamaze gutangira kugira Imana nka science. Hari umugabo twaze tuganira afata ko science ari Imana ye, aravuga ati science niyo yagiye aho igabanya Imana. Ibyo twavuga ngo naho Imana, science ngo ibingibi ngo naho Imana ngo ntabwo bizashoboka, ngo science igenda ibigabanya ku buryo tubona ko science iri gukora ibintu birengeje iby'Imana yakora. Niko umugabo yarari kumbwira. Ubwo nabwo ni ubuyobe buratandukanye, ariko ni bwinshi kandi bwamaze kuhagera. Birashoboka yuko Antikristo ashobora kuboneka uyu munsi cyangwa akaboneka ejo, ariko hari ikintu kidasanzwe kigomba kubanza kuba, kubera ko ubushize nagumye kubigisha mbabwira yuko ntabwo muri monde y'umwijima hari system bita ordo abukao no kuvuga ngo ni ordre à partir du chaos. No kugira barabanza bagatera akavuyo gakomeye, barangiza bakaza kugakemura, bakigaragaza nk'abantu bafite gahunda yo gukemura ako kavuyo bakagakemura. Uyu mugabo rero nawe agomba kuza habanjijwe ikintu kimeze nk'intambara cy'imidugararo giteye abantu bose ubwoba, cyane cyane Abisirayeli bakabona barageraminiwe, bajya kubona bakabona umuntu yipresence nk'umusoveri, nk'umukiza, agasinya ibipapuro, ibyo bipapuro bikabahesha amahoro, bigaragara ko ari amahoro mu buryo burambye, uretse ko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo bazatungurwa nyuma y'igihe amaze kuboneka. Ntabwo Antikristo ashobora kwigaragaza gutya vaye nta kibanjije gituma naza tuzamwemera.
nizere ko mudategereje yuko antikristo naza bazatanga amatangazo ngo antikristo arahageze, ngo nimuze murebe antikristo arahageze. Azaza nyine bamwita ukundi kuntu, ariko abafite ubwenge bazamenya uwo ari we, abafite ubwenge bazamenya uwo ari we. Nakamabwire ko abenshi muri twebwe batazabimenya, ariko icy'ingenzi ntabwo ari ukumenya ko antikristo yaje. Narabibasobanuriye, icy'ingenzi ni ukumenya kumva ijwi ry'umwungeri mwiza. Haleluya! Kuko uyu ngaho nawe ni umwungeri, turaza kubisoma muri Zakariya. Uyu nawe ni umwungeri mubi, umwungeri ijambo ry'Imana ryita umwungeri gito. Hari umwungeri mwiza ari we Yesu Kristo. Icy'ingenzi si kumenya umwungeri mubi. Nushaka ntunamuhangeho amaso, nushaka ntunamwikerekezeho amaso, ariko wispecialize, usenge, usome ijambo ry'Imana kugira ngo ubashe kumenya ijwi ry'umwungeri mwiza. Haleluya! Kuko nutarimenya agahamagara intama zikagenda, wowe ugasigara, hazaba akaga gakomeye. Yewe ndi gusengera ijambo ry'Imana, nigeze kwigisha ku bintu bya grande tribulation, nararisengeye nyuma nza kurota inzozi zirantangaza cyane. Numvaga ntazazivuga kuko numvaga ari ibintu biteye ubwoba bukomeye. Nabonye abantu bari kwiruka ku gasozi, abantu bari baratakaye, batakaye, itorero ryaramaze kugenda, ariko bagishaka gukurikira Kristo, bagishaka guhamya Kristo, bari kwiruka ku gasozi bakajya bafata umuntu bakamumarikisha avec le fer chaud, bakamumarikisha, bagafata icyuma gishyushye cyanditseho 663 bagakubita mu gahanga. Bagira ngo babwire ko ibyo ngibyo ntabwo bisobanura ko niba bafashe umuntu bakamarikisha na fer chaud n'icyuma gishyushye mu gahanga, ntabwo bisobanura ko abaye uwabo. Kwari kugira ngo bamutorture, bamubabaze, ariko mu bugingo bwe muri we yabihakanye. Ugomba kubanza ukabyemera. Ikindi kintu nabonye gikomeye, Yesu yaravuze ngo hazaba ari umubabaro utarigeze kubaho uhereye ku kuremwa kw'isi kugeza ku mpera y'isi, utazongera kubaho na rimwe. Ikintu gikomeye icyo gihe muri izo nzozi nabonye bari kwiruka inyuma y'umuntu w'umugabo, baramufata ari benshi, ari nk'abagabo 10, kandi nawe yari umuntu uri wanze kwakira ikimenyetso, uri guhamya Kristo. Bamwirukaho, baramufata ari abantu 10, baramuvanamo ipantaro, bamupenetra, baramusodomiza, ibyo bita gusodomiza, bya bindi by'abantu by'abatinganyi. Barangije ari benshi cyane, barangije bafata itibe iri mu rusenda, bacomeka mu kibuno, bakandiramo. Umugabo yari afite ububabare bukomeye ku buryo yasabaga yuko bamukubita ikibe cyari kiri hejuru ye ngo kimushwanyure umutwe apfe. Nagira ngo mbabwire ngo Satani natangira gukora muri grande tribulation, ibyo twari twita ko tuzabicamo twemye, mube maso cyane, ntabwo nagenda babwira ibintu nagiye ndota, ariko nagira ngo mbabwire ngo bizaba ari ibintu bikomeye cyane. Kandi ngiye ngo nabonye utuntu tubiri. Satani afite variete, nagira ngo Satani afite variete yo kubaza umuntu mu buryo bwose. Nigeze kubabwira ko Satani ariwe wigisha abantu batorutira abantu. Satani niwe wigisha aba bantu batorutira, baba ari abasirikare, baba ari abaki. Nimba uri umusirikare ukabukora mu kazi ko gutorutira abantu, simbyinjiramo cyane, ariko Satani niwe wigisha ingoma zose gutorutira abantu, zikuramo abantu ntuze information. Ibyo bakoresha batorutira sinshobora kubyinjiramo, ariko mwibaze aho biriya bintu biba bigeze. Mwibaze Satani namara kwicara mu isi, amanutse avuye mu ijuru, headquarter ye yose imanutse ivuye mu ijuru, mu birere, yicaye ku isi, ari gukorera ku isi, ariyo focus ye. Noneho ibintu azakora, reka no kwinjira aho hantu cyane, ariko nagira ngo mbabwire ngo two kwispecializa kureba Satani cyane, nubwo tugomba no kumenya. Two kwispecializa kumva ngo ibintu by'intuze cyane, twispecialize kumva ijwi ry'umwungeri, kugira ngo umunsi azahamagara muri byo ubwo azahamagara amazina yabe bose mu gitabo cy'ubugingo, ziko nzumva izina ryanjye nkitaba. Ubwo azahamagara, uzumva ijwi rye nk'umwungeri mwiza, witabe hakiri kare, uzamukana n'itorero. Narabasobanurira inshuro nyinshi cyane, itorero rizazamurwa mbere. Ubwo azahamagara, uzumva ijwi rye.
nurirata ibizakurikiraho Imana izaguhagarareho, Imana izagutabare, Imana izabe ku ruhande rwawe. Turashaka kuzakubona unesheje ibintu bisubiramo inshuro nyinshi cyane. Ndabizi ko ari abantu bazanesha, ndabizi ko ari abantu bazanesha. Haleluya. Dukomeze nkuko nababwiye nabateguriye. Icya kane, azaba ari umubisha wishyira hejuru. Navuze ibintu bitatu kandi ibyo ndumva ntabisubiramo, ariko turandaza kubisubiramo nyuma. Azaba ari umubisha wishyira hejuru y'icyitwa Imana cyose. Turi gukora portrait yanuze Antikristo. Azaba ari umubisha wishyira hejuru y'ikintu cyitwa Imana cyose. Ubu noneho wa mugabo, ntabwo ndi kuvuga kuri ari Antikristo, ndaza kubisobanura, ariko murebe ibintu ari gukora. Yanditse noneho igitabo cyitwa Homme Deus, nuvuga ngo umuntu ni Imana. None akabanga ibintu ngo twabonye imbaraga, ngo twabonye ubushobozi. Buriya nkomeje nkabivuga cyane, abivuga mu Cyongereza, akavuga ngo not from some God beyond the cloud, not from some God beyond the cloud, but some God in our cloud. Uri kubyumva? Ngo twabonye ubushobozi budaturutse ku Mana iri inyuma y'ibicu. Haleluya. Hari ndimo nigeze kwandika twiga ku kintu ngo ibyayibicu tubona hari igihugu cy'uruhukiro. Hari donc twebwe twizera ko Imana yacu iri hirya y'ibicu tubona, ariko nawe arabivuga ati not from some God beyond the cloud, but some God in our cloud. Ngo twabonye ubushobozi budaturuka kuri rya Mana mujya muvuga iri hirya y'ibicu, ahubwo ni Imana iri mu bicu byacu, ibingibi byacu. Nibango no umuntu wishyira, azaba ari umuntu wishyira hejuru kurwanya icyitwa Imana cyose. Urabisoma mu Tesalonike ba mbere ba kabiri ibice 2 murongo wa 4. Kandi ngo ku buryo bwo gukora kwa Satani uzabisoma mu Tesalonike ba kabiri ibice 2 umurongo wa 9. Kandi ngo azakora ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma, ubuhenzi bwe bwose no gukiranirwa no kurimbura. Azakora ibintu bikomeye cyane. Hari ibintu nahoze nsoma mu gitabo, ntabwo ndi babwire igitabo n'igitabo gikomeye cyane, ariko ntabwo nakirangiza. Hari abantu bajya batinya gusoma ibitabo by'abantu. Uriya mugabo witwa David Icke, nasomye igitabo cye ndagifite hariya, ndumirwa cyane. Hari ibintu Musisi akunda kuvuga, nayo ahantu yabivanye, ariko nababwiye la vérité n'a pas de frontière, byagiye bigenda hose. Na David Icke yarabivuze, avuga yuko hari Musisi akunda kuvuga ibintu bivuga ngo abasataniste cyangwa le monde satanique izakoresha ijuru nka big screen. Ishobora gukoresha ijuru nka cya ekara kinini, nk'uko tureba televiziyo tugatureba ku ijuru tukabona ibimenyetso bikomeye. Ibintu bikomeye cyane, ariko scientifique magena nabigusobanurira. Uretse ko n'undi wese ukurikira, hari ibintu bita hologram. Hologram ni uburyo bakoresha lumière bakayiprojecta ku kintu kiri objet, noneho iyo lumière igatraversa ikagenda ikerekana iyo objet noneho yabaye nini kuri ekran. Nicyo bita hologram. Hologram ni ikora ibitangaza bikomeye cyane. Mu minsi yashize Celine Dion yaririmbanye n'ubu bita Elvis Presley, umuririmbyi wapfuye muri 77 ahari, yapfuye muri 77, ariko ejo bundi Celine Dion yaririmbanye nawe kuri stage. Celine Dion ntarapfa, yaririmbanye nawe kuri stage. Babona ari akajya amuha igitero, bakikiranya bakoresheje icyo bita bagakoresha ijwi rye bakarimanipira, bagakoresha icyo bita hologram, bagakora umuntu bakoresheje ishusho ya Elvis Presley, bagakora hologram igahagarara na Celine Dion bakaririmbana. Ikitonderwa, ntago bemeraga ko umuntu ashyuha cyane ngo abe yajya imbere, kuko ari kugenda ukagira ngo ni Elvis, ukagitraverse ukikubita hasi bagahita babona ko atari we. Icyo bita hologram. Hologram rero kwijuru abantu, reka mbabwire ikintu gushaka kwitondera gikomeye cyane. Nongere ku mu bya Musisi. Ibi bihugu birimo ibishusho birebire bikomeye cyane bya Yezu, bishobora kuzaturukamo ibitangaza bikomeye kwijuru bakoresheje izi hologram. Muri Amerika Latine icyo gishusho cyahari, ni ibishusho bitanu ku isi. Ndumva buri mugabane ufite ishusho. Nibaze ngo mu Rwanda ko ariho hari ishusho y'iryo shusho rihagarariye umugabane wa Afurika.
umufizisiye ashobora guprojeta ntuze rimiyeri kuri ya shusho yarangiza akaritunga mu ijuru mugahita mubona ni Yesu ugarutse. Nicyo bita big ntuze hologram. Nicyo bita hologram. Ibimenyetso bya Satani ni ibintu nicyo bita ni ibintu aburikora. Nababwiye ntabwo ategeka ngo ngo avuge bikomere. Araburikora kandi amara igihe kirekire babireba bishakisha kuko azi principe ivuga ngo iyo ushatse urabona. Peu importe le temps que ça va lui prendre, c'est un ange, c'est un archange ufite ubwenge budasanzwe. Hari igihe nzabigisha kubijyanye n'abamarayika, nta mwanya mfite ubu ngubu, ariko icyo cyigisho nacyo nzagikora nkuko nigisha icyigisho cya Satani. Muzareba ubwe. Hari abantu bajya bavuga ngo abamarayika ngo ni imyuka yakorewe kuzagira ngo kuzafasha abazaragwa agakiza nkuko ijambo ry'Imana ngo tugomba gutegeka abamarayika bacu ngo bari munsi yacu ngo agatekereza ko umumarayika n'umuntu bafite ubwenge bungana. Oya, ubu bwenge rero bwa Satani nibwo butuma akora ibi bintu bidasanzwe. Nubwo nabisobanuye hologramme scientifiquement, ntabwo nshobora kujya ku kantu ngo bihera hanga bigera hanga. Ni principe yonyine n'abasobanura phénomène, principe yonyine n'abasobanuriye. Ariko we ni uzi ukuntu baba batangiye ubushakashatsi, ukuntu bakora ibintu bwa mbere bakaza kugera ku kintu cyo kuba wazura umuntu kugira ngo kandi umuntu wapfuye kera ukamahagarika imbere y'abantu bakagira ngo niwe uri kuririmba live. Urumva ukuntu bimeze? Urumva ukuntu bimeze? Ni ibintu bikomeye cyane. Ibi bintu by'ibitangaza, ibintu byo kuvanga umuntu ni nk'Imana, ni ikinyoma cyo muri Edeni kigiye kudukoreraho turu. Nyamubwira ko wa mugabo yitwa Yuval Noah Harari amaze gusohora ikindi gitabo cyitwa Homme Deus. Homme Deus ni umuntu Mana. Nuvuga ngo igitabo cyo umugabo afite umwuka wa Satani ukomeye cyane. Yakoze igitabo cya mbere avuga ngo Sapiens, ngo brief histoire brève de l'humanité, histoire ya mbere. None hari gukora histoire ya hazaza, ubundi ni ibintu bitabaho. Ijambo ry'Imana rivuga ngo umwami w'umunyabwaga umenya ibitamenyekana azima. Ako kantu gasubiremo. Iribaza umuntu uvuga ngo yamenye histoire guhera kuri Sapiens, guhera umuntu ari inguge kugenda azamuka, yarangiza nubwo n'umwe historie birumvikana, ariko ni ibintu baba bagenda bakurikiranya, yarangiza bagenda bashakisha baterateranya babeshya, yarangiza akanavuga ngo dufite n'amateka y'umuntu ugiye gukurikiraho uko bizevuriwa, akavuga ngo umuntu uzabukurikiyeho azaba ari Imana. Hari umunyabwenge burengeranye twahoze tuganira ejo bundi, mbabarire gukoresha iryo jambo, sigaye ntakunda mbabarire, sigaye nkunda kuganira n'abanyabwenge barengeranye, abadokiteri, tukaganira mu nyabwenge barengeranye avuga ngo abantu kandi arasenga arambwira ngo abantu batafashe urukingo mu minsi itabaza bameze nk'impunyu ngo bazajya bapfa bamaze imyaka 40 gusa batayirengeje, mu gihe abafashe urukingo bashobora kumara imyaka 200 cyangwa bakabaho iteka. Bazaba ari abantu bapfuye nabi bemeze kuntu mu gihe abandi baba bashobora no kuguruka. Cya kinyoma nyine cyo muri Edeni kidukoreho turu kandi kiriyezoma. Abanyabwenge burengeranye nibo bari kucyamamaza. Dukomeze. Dusome mu Bakorinto ba mbere igice kimwe murongo wa 18 kugeza ku wa 19. Haranditse ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka n'ubupfu, ariko kuri twebwe abakizwa n'imbaraga y'Imana. Murongo wa 19 uko byanditswe ngo nzarimbura ubwenge bw'abanyabwenge n'ubuhanga bw'abahanga nzabuhindura ubusa. Ijambo ry'umusaraba kubarimbuka. Uyu mugabo yanga umusaraba kandi niwe wa mbere, niwe chef w'abarimbuka. Biri mwita umwana wo kurimbuka, son of perdition, cyangwa se umwana wo kurimbuka, le fils de la perdition, umwana wo kurimbuka. Niwe chef, niwe mfura mu barimbuka. Nkuko Yesu ari mfura muri bene se benshi mu bajya mu ijuru, muri linye celeste, linye y'abajya mu ijuru, Yesu niwe mfura. Uyu nawe ni mfura mu barimbuka. Yanga rero umusaraba, nacyo ni ikimenyetso cyerekana ko Antikristo. Yanga umusaraba. Kandi kuri we umusaraba ntabwo ari ukuryanga gusa, ahubwo ni kumubwira iby'umusaraba, imbaraga z'umusaraba ni igiparu gikomeye imbere ye. Ijambo ry'umusaraba kubarimbuka n'urupfu, ariko kuri twebwe abakizwa n'imbaraga y'Imana.
kuko byanditswe ngo nzarimbura ubwenge bw'abanyabwenge n'ubuhanga bw'abahanga nzabuhindura ubusa. Hari abavuga ngo bazaguruka. Wait and see. On va voir. On va voir. On va voir. On va voir. Wait and see. Cyakora ijambo ry'Imana riratubwira ngo twebwe turi normale wenda tuzashobora kuguruka, bashobora no kutwima n'akazi igihe Yesu atinze kugaruka, bashaka kujya bakubaza bati ufite Neuralink mu mutwe, uti ntayo mfite, byahariya nta kazi tuguhaye. Ese ntayo mfite, byahariya nta kazi tuguhaye. Ko nabwiye ko Neuralink bazajya bayi downloadingiraho ubumenyi, ngo nimba ari ibintu bigezweho ugomba gukora, ntabwo ari ngombwa kujya mu ishuri kujya kubyiga. Nimba udafite umwanya wo kujya kubyiga, ugomba kwishyura baka downloadingira muri Neuralink, ugatangira gukora ibintu wagomba kuziga imyaka 2 cyangwa 3, ugatangira kubikora uno munsi upfa kwishyura gusa. Ufite Neuralink, dore iki bintu ugomba gukora, urabona wabishobora, ugahita ubidownloadinga ukabikubita mu mutwe. Wowe urayifite ntayo mfite, jyahangaha nta kazi tuguhaye. Ariko imibiri yo gucishwa bugufi kwacu Pawulo yarabyanditse. Nibuke nizere ko mwamenye impamvu yanditse iryo jambo, kuko mwumvise ko yarafite umubiri wo gucishwa bugufi. Imibiri yo gucishwa bugufi kwacu niyo Yesu azahindura akayishonye n'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kwigandurira byose. Dukomeze. Icya 8, azatera bose aboroheje n'abakomeye imbata n'amudendezo gushyirwaho ikimenyetso. Muzabisoma mu byahishuwe ibice 13 n'umurongo wa 16. Ntabwo ndi butinde kuri icyo kintu, kubera ko nzi neza rwose ko ibyo bintu ntabwo ndi butinde kuri icyo kintu, kubera yuko nzi neza ko ibyo bintu twagiye tubyigisha. Icya 9, ntazita kubinezeza abagore. Tubibuze gusoma muri Daniel turabireba. Daniel nawe yaramushushanyije. Daniel nawe yashushanyije Antikristo. Tubize gusoma uko Daniel yashushanyije Antikristo, ariko iki nawe yakigarutseho. Ntazita kubinezeza abagore. Ashobora gusanga umugore kuri we ntacyo bimubwiye. Donc ari umuntu w'umugabo ugomba kuyobora abandi, ari umugabo akaba ari homosexuel par exemple, turibuze kubireba. Icya 3, icya 10, ntazita ku mana z'abasekuruza. Nabyo turibuze kureba nitugera kuri portrait ya Daniel, ko Daniel ni wamurebye ibine nandi kubireba mu isezerano rishya, ariko Daniel nawe yaramushushanyije. Reka turebe noneho mu isezerano rya kera ukuntu Zakariya yamuvuze. Zakariya ibice 11 umurongo wa 16 n'uwa 17. Zakariya we yamwise umushumba mubi cyangwa se umwungeri gito. Zakariya ibice 11 umurongo wa 16 n'uwa 17. Aravuga ngo 16 ngo dore nzahagurutsa umushumba mu gihugu utazita ku ntama zizimiye. Muraza kubyumva neza, utazita ku ntama zizimiye, kandi ntazashaka izatatanye, izavunitse ntazazunga, n'inzima ntazazivugira, ntazaziragira. N'inzima ntabwo azaziragira, ahubwo azarya inyama z'ibibyibushye, ndetse azigugunane n'inzara zazo. Nguwo umushumba witwa Antikristo uzahaguruka. Kandi kubera ko Abisirayeli banze Imana, ndavuga bari hariya bakinangira imitima, Imana izemera ko umushumba ahaguruka muri bo. Ariko ari Satani amurekuye. Ngo dore nzahagurutsa umushumba mu gihugu utazita ku ntama zizimiye. Yesu we yita kuzazimiye, nimwe ajya kuyishaka, kandi ntazashaka izatatanye, izavunitse ntazazunga, n'inzima ntazaziragira, ahubwo azarya inyama z'ibibyibushye, ndetse azaguguna n'inzara zazo. 17 azabona ishyano uwo mwungeri gito, nubwo bwose azaba yishyize hejuru, azaba yanezerewe ari kurya ibibyibushye akabigugana n'inzara zabyo, ariko ngo azabona ishyano.
azabona ishyano. Azabona ishyano uwo mwungeri gito usiga umukumbi, inkota izamukubita ku kuboko no ku jisho ry'iburyo. Ibintu birimo ubwenge bukomeye cyane. Inkota izamukubita ku kuboko no ku jisho ry'iburyo, ukuboko kuzuma pe kandi ijisho ry'iburyo rizahuma. Ni ukuvuga ngo ukuboko gusobanura niko gufata inkoni y'ubushumba. Imana izamukura inkoni y'ubushumba mu ntoki ze, kandi ijisho avuga ngo ararebesha ngo ni umwungeri ngo niwe urebera abandi avuga ibidasanzwe. Iryo jisho rizahuma. Reka no kubyinjiramo. Dukomeze umurongo, dukomeze 18 tugeze kuri 18 cyangwa turebe 11 12. Azaza mu izina rye bwite. Azaza yiyita Imana. Turacyakora portrait. Azaza mu izina rye bwite. Nyamara Yesu yaravuze ati nge naje mu izina rya ngewe. Turabisoma muri Yohana ibice 4 ibice 5 umurongo wa 43. Kadusome Yohana ibice 5 umurongo wa 43. Mumbabarire. Yohana ibice 5 umurongo wa 43. Yohana ibice 5 umurongo wa 43. Aka kabibiriya gatoya karamvuna ko kareberamo. Kagira udupapuro turuhije kutumanipira. Mujya mumbabara rimwe na rimwe nishaka ijambo mukabona ndatinze kuribona. Handitse ngo nge naje mu izina rya Data ntimwanyemera, ariko undi naza mu izina rye ubwe muzamwemera. Ngewe Yesu Kristo aravuze ati ngewe naje mu izina rya Data ntimwanyemera, ariko undi azaza mu izina rye bwite kandi muzamwemera. Yesu ntabwo yigeze aza mu izina rye bwite, yaje mu izina rya Data. Ariko Antikristo we azaza yiyita Imana, azahagarara n'ahera. 13 azinjira avuga amahoro. 14 ahabwa akanwa ko gutuka Imana, kuvuga ibikomeye. Turaza kwireba muri Daniel kuko yakoze portrait nziza cyane. Reka turebe Daniel rero. Daniel dusome ibice 11 umurongo. Daniel ibice 11 umurongo wa 36 kugeza kwa 45. Kadusome Daniel ibice 11 nuko uwo mwami azakora uko ashatse, yigire munini, yishyire hejuru ngo asumbe imana zose, kandi azavuga ibikomeye bisuzuguza Imana nyamana. Azishyira yizane kugeza aho uburakari buzasohorera, kuko ibyagambiriwe bizasohozwa. Kandi uwo mwami ntazita ku mana za basekuruza cyangwa kugushaka kw'abagore, le désir des femmes. Donc ni umuntu utazumva utazashaka utazumva ugushaka kw'abagore. Jambo ry'Imana bango ibyifuzo by'umugore biherera ku mugabo. Ni bango abagore baba bareba umuntu ari umusore mwiza cyane, ariko watabitayeho kuko muri we ni umutinganyi. Ntabwo azita kugushaka kw'abagore cyangwa icyitwa imana cyose, kuko azishyira hejuru ngo asumbe byose. Ahubwo mu cyimbo cyayo azubaha imana z'ibihome, Dieu de forteresse. Le Dieu de forteresse ni imana donc urabona muri ibi bihe bigezweho igihugu gifite imbaraga, ni igihugu gifite ibyo arme nucléaire, ni igihugu gifite armoma ikomeye cyane. Iyo mana ibaha izo armoma niyo azumva, niyo bita Dieu de forteresse. Ahubwo mu cyimbo cye azubaha imana z'ibihome, nuko imana basekuruza batigeze kumenya azayubahisha izahabu n'ifeza.
imana basekuruza numvise umwe mu baperezida ndibuze kumugarukaho avuga ko imana ye iba kuri Jupiter, ko ari imuha ibitanga, ko ari imuha ibyo avuga, ko ari imiha ibyo akora. Iyo imana basekuruza batigeze kumenya azayubahisha izahabu n'ifeza n'amabuye y'igiciro cyinshi n'ibintu by'igikundiro, kandi azanesha ibihome birusha ibindi gukomera, afashwa n'iyo mana itigeze kumenywa. Uzamwemera wese azamwogezanya icyubahiro, abahe gutwara benshi, kandi azabagabira igihugu ho ingororano. Nuko mu gihe cy'imperuka umwami w'ikusi, nigeze kubabwira ubushize inkoni eshatu imana izakoresha ikakubita abantu bayisuzuguye, wera kuba Isirayeli. Abantu bose bari ku isi bayisuzuguye bakayishingana ijosi, bakavuga ibintu bakayisuzugura mu buryo bwose. Ifite inkoni eshatu yibikiye izabakubitisha, yangira kuzibakubitisha ikazivunagura ikazishyira mu muriro. Reka mwumve rero iryo jambo hano ukuntu havuga ngo nuko mu gihe cy'imperuka umwami w'ikusi, iyo ni inkoni imwe, azamutera, kandi umwami w'ikasikasi n'iyindi nkoni azamutera ameze nka serwakira, azanye amagare n'amafarashi n'inkuge nyinshi, atere ibihugu abisandaremo nk'umwuzure w'amazi, agere no mu gihugu gifite ubwuzu. Igihugu gifite ubwuzu ni Isirayeli. Benshi bazatikizwa, bazapfa bashire, bazapfa ari benshi, keretse Abaedomu n'Abamowabu n'imfura z'Abamoni nabo bazarokorwa mu kuboko kwe. Nuko azabangurira ukuboko ku bihugu bitari bimwe n'igihugu cya Egiputa. Azagera no muri Afurika Antikristo ari kurwana n'igihugu cya Egiputa, n'Abanyalibiya n'Abanyayetiyopiya bazamushagara. Abanyalibiya n'Abanyayetiyopiya, Abanyafurika benshi bazakurikira Antikristo. Kubera iki? Kubera cya kinyoma cy'amadini. Mu Banyafurika bamaze kwiranja inyuma ya Antikristo mu buryo batazi, kubera ikinyoma cyitwa amadini. Reka dukomeze. Ndetse azahindura ibintu by'umurimbo, iby'izahabu n'ifeza n'ibindi bintu by'igiciro cyinshi byo muri Egiputa. Abanyalibiya n'Abanyayetiyopiya bazamushagara, ariko inkuru zivuye iburasirazuba n'ikasikasi zizamuhagarika umutima. Ave yarakaye cyane, azanywe no kurimbura abenshi, azabakuraho pe. Azabamba amahema y'ubwami hagati y'inyanja n'umusozi wera, ufite ubwiza. Nyamara azaba ageze ku munsi w'imperuka, ntawe uzamuvuna, ntawe uzamufasha. Iyo nayo ni portrait ya Daniyeli. Ni amagambo maremare, ariko wenda ngira très udutrait dutoya. Uwo mwami azakora ibyo ashatse. Icyo ni icya mbere. Azigira munini, yishyire hejuru, asumbe ibyitwa imana cyose. Icyo ni icya kabiri. Azavuga ibikomeye bisuzuguza imana. Icyo ni icya gatatu. Azishyira hejuru, azishyira yizane. Azaba ari umuntu udafite aho ahuriye n'amategeko, uri hejuru y'amategeko. Azishyira yizane. Icyo ni icya kane. Ntazita ku mana za basekuruza, imana ya Isirayeli na Isaka na Yakobo, ariyo mana data wa twese, ariyo mana yo mu ijuru, ntabwo azayitaho. Nk'uko wa mugabo yazavuga ngo not from the God beyond the sky, beyond the cloud, but the God from our cloud. Ntabwo ari ya mana twoze tuvuga, ya mana yabasekuruza na Yakobo iba hirya y'ibicu, ahubwo imana iduhaye ubushobozi ni imana iri mu bicu byacu. Mwitondere iryo jambo rikomeye cyane, kuko uyu mugabo uriho ubu ngubu, none uri kuvuga ubu ngubu, nubwo mutekereza ko ntacyo afite, ariko ari gutuka imana kurenza bigeze babaho bose. Ari gutuka imana kurenza bigeze babaho hose, kuko arayituka mu bitabo, akayituka ahantu hose, akavuga ibintu byinshi cyane bikomeye. Turibuze kuza kubisubiramo gatoya. Dukomeze. Ntazita ku gushaka kw'abagore. Icyo ni nk'ubu twabivuzeho. Azubaha imana y'ibihome. Twabivuzeho. Azanesha ibihome birusha ibindi gukomera. Twabivuzeho. Uzamwemera wese azamwogezanya icyubahiro. Icyo ni twabivuzeho. Abahe gutwara benshi, kandi abagabire ibihugu nk'ingororano. Twabivuzeho. Nuko mu gihe cy'imperuka, nk'uko twabivuze, umwami w'ikusi azamutera. Twabivuze za nkoni eshatu, ntabwo turi busubiremo. Kandi umwami w'ikasikasi nawe azamutera ameze nka serwakira. Twabivuze nabyo. Kandi azabangurira ukuboko kwe ku bihugu bitari bimwe. Azagera no muri Afurika,
abanyafurika benshi bazayoboka antikristo kubera ikibazo cy'amadini, abanyalibiya nabo bazayoboka antikristo, ariko inkuru zivuye nk'uko twabivuze, inkuru zivuye iburasirazuba zizamuhagarika umutima asubira yagiye kurwana, kandi icyo gihe zaba ari umunsi ari igihe cye cyo kurangira kwe, nta muntu noneho uzongera kumujya inyuma, nta n'uzamuvuna, azarangirira aho ngaho. Nguwo antikristo. Ni ibintu birebire, bimaze kuba birebire, ariko nagira ngo mbabwire ngo ugende usubiramo iki cyigisho, wumve antikristo nk'uko biragiye mucora, wumve antikristo uko ijambo ry'Imana ryamuvuze mu isezerano rishya no mu isezerano rya kera, cyane cyane ubumve iriya shusho ya Daniyeli yavuze iriya shusho ya Daniyeli yatanze. Noneho rero tugiye kureba aba decoys ba antikristo bari hariya kugira ngo batere confusion, kandi bakanabyivugira bagatera confusion mu bantu, abantu bagatangira kuvuga ngo yaba ari uyu, ngo yaba ari uyu, ngo yaba ari uyu, ngo yaba ari uyu. Noneho ababakurikira bakavuga ngo nimuceceke, mwese nta na kimwe muzi, nimwiturize, kubera ko muri kuduconfusinga mu mutwe. Nicyo Satani ashaka. Le système de decoys ni kibishaka. Umuntu wa mbere we ubyivugira akavuga agakora speculation kuri we ubwite ni Macron. Emmanuel Macron arabyivugira, avuga yuko akorera Imana ituye kuri Egypte, kuri Egypte, ko avugana n'Imana ituye kuri Egypte. Avuga yuko l'animal de l'événement ou bien la bête de l'événement est déjà là et elle arrive. Inyamaswa y'ibihe yamaze kuhagera kandi irahari. Avuga yuko afite mission ituruka hejuru akorana nayo. Uwo ni ntuze ni Makuru ubyivugira, ariko turebe kubigaragara. Ubundi Emmanuel bisobanura gute? Izina ryo no kuryitaho. Ntugire ngo uriya mugabo uri hariya witwa Noah bapfuye kumwita, yapfuye kwitwa Noah gutya. Ashobora kuba yararihinduye mutabizi, ashobora kuba atari kwayitwaga, ashobora kuba yaritwaga irindi zina, ariko akamushyiraho Noah kuko bazi ko Noah yazanye inkuge abantu bose bakinjiramo. Icyo ikintu cyitwa izina ni ikintu gikomeye cyane. Ikintu cyitwa izina hari umuntu twaze tuganira, ntagiye mu bintu byinshi cyane. Hari umuntu twaje kuganira tugera ku mupasiteri uri mu Rwanda, ni umubishop cyangwa se ni umukira, ni umwapotre, wigeze kwandikaho ngo yahamagaye abantu ngo arababwira ngo mwitwa amazina mabi, ngo bamwe bitwa bakabanda, abandi bitwa bambanda, abandi bitwa ba semandwa, ngo agomba kubahindurira amazina, ngo kubera ko ayo mazina ni amazina adakishijwe. Abana b'abahungu nababwiye ubushize barimo aba daddies n'abamamizi. Ashaka guhindura amazina yatanzwe n'ababyeyi, kandi relation parentale ni relation Imana yemera. Ibanga mutamenye muri ibyo bintu, abantu benshi batamenye, ubundi ijambo ry'Imana cyangwa se mu bwami bw'Imana, icyo wisi izina cyose kiba ari icyawe. Ikintu wowe ubwawe witi izina gita cyitwa icyawe. Mwumve rero icyo mwari, ese bundi we yitwa amazina akijijwe? Nge mfite sogokuru witwa Rumira Masasu, gusa navuga ngo iryo zina rirakijijwe, undi yitwa rijya gusa n'iryo ngiryo, Rumira Macumu cyangwa se Macumu. Iryo zina rirakijijwe, akavuga ngo iryanjye rirakijijwe, iryawe ntirikijijwe. Harimo ibanga rikomeye ryo kuvuga ngo vous m'appartenez. Imagine, donc nkwisi izina ti uruwanjye, nkwisi izina uruwanjye, nkwisi izina uruwanjye, kandi abantu ntabwo bumva icyo bisobanura. Reka dukomeze turebe ku mazina, ku izina rya Macron. Macron yitwa Manuel, Imana muri twe. Faites attention. Gusa nagira ngo mabwire ngo ni speculation ko nawe yayikozeho, sindi kuvuga ko ari antikristo. Nagira ngo mabwire ngo turi na affaire o decoys, kuba decoys ba antikristo benshi ntabwo turamenya antikristo ari bari kugenda bisobanya imbere yacu, igihe bazisobanura umwe azajya imbere abandi basubira inyuma. Igihe nikigera ni Satani uri kubimanaginga, abantu benshi bakabitaho igihe ngo dore ngo n'uyu ngo ni Bill Gates, ngo ni Macron, ngo ni Kushner, ngo ni runaka, ngo ni Waundi Trump, ngo ni runaka. Reka da, ni Satani uri gukora ibyo bintu kugira ngo muti igihe. Muri ino minsi focalisez-vous kwijwi ry'umwungeri. Haleluya, umwungeri mwiza. Haleluya. Yitwa Macron. Macron ubundi bisobanura marque, marque, ikimenyetso. Umugore we amurusha imyaka 20, murabizi.
ibyo kwita urebe ukuntu Macron ari umugabo mwiza, ufite imyaka yo muri 40 n'ingahe, yagombye kuba afite umugore mwiza nyine uri mu kigero cye bijyanye nawe, ariko yibeshakiye uriya. Ibyo ngibyo ntabwo turiba tubitindaho. Yavutse muri Decembre muri le 21. Nibuke ko iri amatariki hagati ya 21 na 25 muri ntuze muri paganisme romaine ifite ikintu akomeye cyane. Anongere mbabwire yuko l'ancien des jours n'est pas né le 25 décembre. Uwa mbere w'ibihe ari we Yesu Kristo ntabwo yigeze avuka le 25 décembre. Kinyama gikomeye cyambaye ubusa. Uyu munsi nari nzi ko mbe imprimira ifoto ya The Economist ariko sinayimprimiye. Mumbabarire, nari kumwerekana The Economist yamwerekanye muri 2017 ari kugendera hejuru y'amazi, avuga ngo Macron yaba ari kugendera hejuru y'amazi nka Yesu, yaba ari we mukiza w'Uburayi, niko bavuga. Macron yaba ari kugenda, ifoto ari kugendera hejuru y'amazi. Byinshi ntabwo agendaga hejuru y'amazi, ariko bakoze montage barabyerekana. Avuga yuko yizera icyo bita imana y'Abaromani yitwa Jupiter. Amagambo akoresha ibitekerezo by'ibituruka kuri iyo mana y'Abaromani yitwa Jupiter. Avuga ati ndi umujupiterien. Ubu bwarabyivugira. Impamvu abivuga nagira ngo mbabwire ngo ni umudikoyi. Umudikoyi ntabwo ari antikristo. Ntimukajye tukajya twitiranya ibintu. Satani ari gukoresha ibintu kugira ngo adushuke. Dukomeze. Macron yize mu mashuri y'abajesuite. Macron yakoze kwa Rothschild ari umu economiste en chef. Macron yatowe yagize amanota 66.6 ijya gusana magana, kugira ngo mbabarire, kugira ngo ni coincidence, mbabarire gatoya. Nuko Jerusalem Post yamwanditseho Macron ivuga ko Macron afite inkomoko muri Israel, cyangwa se lien avec aba-Israel. Nubwo avuga mumbabarire, nubwo ameze gutyo, nubwo afite iyo portrait imeze gutyo, profile imeze gutyo, ntabwo ndi kuvuga ko ari antikristo. Ndi kuvuga, ndacyavuga ko ari decoy ya antikristo. Jared Kushner hari abavuga ko nawe ashobora kuba ari antikristo, ariko si ashobora kuba ari we cyangwa atari we. Ariko muri aka kanya mumbabarire, sinzi akantu kangiyemo hano, mumbabarire. Ashobora kuba ari we cyangwa atari we, ariko mumenye ko Satani ari gukoresha abadikoyizi kugira ngo confusing abantu. Ari gukoresha abadikoyizi kugira ngo confusing abantu. Kushner bavuga yuko ari umuyahudi uvanze ubwoko bwo guturuka mu Bayahudi n'abantu ze n'Abadage, sibyo? Jared Kushner ni wa mukwe wa Donald Trump ufite umugore twivanka. Akaba nawe barakoze ku buryo bushoboka mucora nka antikristo, ku buryo n'inzu yari aherutse kuyigeze kugura amaze kugurisha ama business yose iri kuri 666 muri Etats-Unis, sibyo? Hejuru hakoreramo ibintu bikomeye cyane hari bwinjiremo. Noneho uyu mugabo amaze imyaka 4 hafi 4 muri ntuze ari gushaka amahoro muri Moyen-Orient, ariko ari uhagarariye irantuze gushaka amahoro muri Moyen-Orient. Abacecetse yajyanye n'umugore n'abana, niwe uri gukora iyo ntuze ntuze draft y'amasezerano ashobora kuzasinywa na antikristo nyirizina. Ari gushaka amahoro muri Moyen-Orient. Abantu rero bakamwita ko ari antikristo, ashobora kuba antikristo nawe, ariko ni decoy. Nagira ngo mbabwire ngo ni decoy. Twese ntabwo tuzi antikristo ari we, uza antikristo ari we, ariko ni decoy. Uyu witwa rero Yuval Noah Harari arusha bose, kuko abandi bamwe baje baturuka muri Etats-Unis. Nk'uyu nguyu wa Jared we kubera ko afite n'umugore mwiza cyane witwa ntuze Ivanka, akaba afite n'abana, ubwo uhita ucaho akarongo kuko akunda abagore. Ntabwo ari ikintu, ntabwo ari umwomo wenda uriho hejuru we ko kugira. Ariko uyu nguyu Yuval Noah Harari ukuntu ameze, aherutse kwandika ndetse biri no kuri ntuze ye kuri site ye ijambo rivuga ngo
history began with when human invented gods, and it will end when human will become God. Vuga ngo history yatangiye igihe abantu bahimbaga Imana. Donc wavuga ko Imana ari igihimbano cy'abantu. Imana ntibaho, ni igihimbano cy'abantu. History icyo gihe niyo yatangiye igihe abantu bahimbaga Imana, kandi izarangira. Wumve ko bazi ko history izarangira, ko amateka y'isi azarangira. Twebwe twavuga ngo ntizarangira we ubwe, le plus grand sataniste. Mwebwe mukurikira mukamwumva ari umuhanga ukomeye, ibitabo bye bisomwa n'abantu benshi cyane, aza kubabwira. We arabizi ko amateka azarangira, kandi ngo azarangira umuntu ahindutse Imana. Amateka yatangiye igihe umuntu yahimbaga Imana, bavuga ko Imana itabayeho yahimbwe. Mbabarire, amateka yatangiye mu gihe umuntu yahimbaga Imana, ariko noneho mbabarire, azarangira igihe umuntu azahinduka Imana. Niko avuga. Yabahaye ibihembo byinshi cyane n'umugabo mu universite, yemerewe kugera muri universite bakahita mutegurira abanyeshuri agomba kubigisha, akabwira ibyo ashaka, akavuga ibyo ashaka. Nta muntu umubwira ngo uze kwigisha kuri iki ngiki, wibimuje mu mutwe aragenda agajya hariya kuri podium agatangira akavuga. Ahantu hose ageze bakumutegura abanyeshuri yigisha. Yanditse ibitabo bigera muri 21, sibyo? Ibyo ni byinshi cyane birenza. Yanditse ibitabo ibyonzwe ni 2 na nibeshye gato, ibyonzwe ni 2. Hari umuntu Mana Homo Deus na cya kinabwiye ejo cyantuze cya Sapiens, A Breve Histoire de l'Humanité. Ni ibitabo bikomeye cyane, bimaze kugurishwa amakopi miliyoni 21. Miliyoni kishora kuzagera mu bitabo bikurikira Bibiliya kugurishwa ari byinshi cyane. Ibaze miliyoni 21 z'amakopi. Nkandika igitabo kikaba ari igitabo kigura amafaranga yenda nk'amadolari 50. Nkagurisha ibitabo miliyoni 21. Mwumva amafaranga bari kugenda akura mu bitabo bye. N'ukuntu abantu bari kwibaza batese ibi bitabo bye bikunzwe mwiki. Igitabo cye ibitabo bye bimaze guhindurwa mu ndimi 65 uyu mugabo Yuval Noah Harari. Ni wa undi nababwiye uri kuvuga ngo kugaruka kwa Yesu Kristo it's a big lie, ni fake news, ntago azagaruka. Niko avuga. Ni wa undi nababwiye yuko avuga yuko bafatamira bafite ubushobozi bwo gufatamira ibitekerezo byo mu mitima yacu cyangwa mu mitwe yacu, bakabigomorera Antikristo. Jambo ry'Imana ngo dufatamira ibitekerezo byo mu mitima yacu tukabigomorera Kristo. Bo bafatamira ibitekerezo byo mu mitima yabo y'abantu bamaze gufata bageze muri matrice yabo, bakabishyira Antikristo cyangwa bakabishyira Satani. Reka tuvuge Satani. Ni wa undi nababwiye ngo wavuze ngo dufite noneho imbaraga zikomeye zo kurema no kurimbura. Dufite imbaraga zikomeye twahawe, turi kwakira imbaraga zivuye ku Mana. Yavuze ngo it's not a God beyond the cloud. Ntabwo ari Imana y'inyuma y'ibicu, ngo ni Imana yo mu bicu byacu. Iyo Mana imaze kuduha imbaraga zikomeye zo kurema no kurimbura. N'uyu mugabo uri kuvuga afite akanwa gakomeye kavuga ibikomeye byo gutuka Imana. Afite akanwa kavuga ibikomeye byo gutuka Imana. Afite akanwa kavuga ibikomeye byo gutuka Imana, sibyo? N'umhomosexuel nababwiye abantu bakunda kumurikira kuri status zanjye. N'umhomosexuel afite umugore gabo cyangwa se simbizi nyuma. Mbona uwo mugabo we ari uminura imisatsi nyuma akayirenza agakora ntuze ziriya babyita ngo kiramba abanyabadamu bakunda kubira ngo ntuze ke de cheval. Akora bira bya ke de cheval agashumikira imisatsi nyuma. N'umhomosexuel umugabo we nako nuko asokoza undi akaba ari umuntu usanzwe utagifite n'agahara gatoya. Afite donc n'umhomosexuel n'umugabo, sibyo? Mu Isirayeli wuzuye, harakunzwe cyane. Niwe mujyanama uriya mugabo uyobora forum international y'ubukungu. Yageze imbere ya UN abaperezida mukomera amashi, avuga ibikomeye. Afite akanwa ko gutuka Imana. Ese niwe Antikristo? On ne sait pas. Icyo nemeza ndashidikanya. It's a decoy. Nukuvuga ngo wenda hari undi Antikristo uzaturuka inyuma cyangwa se niwe.
ariko reka tube dufashe ko ari nka decoy. Nababwiye ngo iyi system y'ama decoy irakomeye cyane. Tugiye kuri Bill Gates yose twabitinda. Bill Gates Jesse ishobora kugira ngo antikristo, simbona ahantu puissance ye iretse amafaranga, ko ntazi no kuvuga. Uyu no mugabo nta gitabo nzi ni yigeze yandika, ko arasoma ibitabo byinshi ariko nta gitabo yigeze yandika. Icyafite n'amafaranga na bwa bugome bwose yakoze. Twari turi ku cyigisho kivuga ngo antikristo n'abasa nawe bo kuyobya marari phénomène cyangwa système ya decoys muri monde satanique. Hari abantu bagiye banyandikira ngo ntashobora kwa antikristo, ngo ashobora kwa antikristo. Ibintu turi kubona ni phénomène ya decoys, kandi ibyo turi kuvugana hagati yacu, ibyo tugira gute ni système ya confusion, ni resultat y'iyo phénomène ya decoys, y'ama decoys y'ibisana bo in antikristo, kugira ngo biduconfusinge, tugumye tuvuge n'uyu abadukurikira bacika intege zo kudukurikira, bavuga ati mwese ntabyo muzi, ni muceceke. Haleluya. Reka mbabwire rero ngo iyi bihe tugezemo ni ibihe byo gukanura tukareba, ariko cyane cyane tugatega amatwi ijwi ry'umwungeri, umwungeri mwiza. Antikristo naza, abazafite amaso bahawe kuzabireba bazabibona, babwira abandi ko bitazageraho ngo abimenye. Icyangombwa nuko azaba yarumvise ijwi ry'umwungeri mwiza. Haleluya. Uwo bitazageraho ngo amenye ko antikristo yaje, icyangombwa nuko azaba yahawe ijwi, ashobora kumva ijwi ry'umwungeri mwiza. Ijambo ry'Imana riravuga ngo tube maso, twirinde ibisindisha, ko gusinzira nk'abandi. Sinibuka iryo jambo ahantu riri, uragira ngo ntaza kujya gushakisha ijambo, nkaribura ko mfite akabibiriya gatoya, kandi na telefone yanjye isigaye ifite akabazo ko gushakisha, ntiyihuta. Ariko nagira ngo babwire ngo ijambo ry'Imana nuko rivuga ngo tube maso, ko gusinzira nk'abandi, twirinde ibisindisha, ko gusinzira nk'abandi. Hari kandi kabanga ndi kubwira abantu bategereje Kristo. Aravuga ngo Yesu muzi yuko yanywaga divayi, ariko yaravuze ngo ntago nzongera kunywa ku mbuto z'imizabibu ntaricarana n'umugeni wanjye. Ubwo rero n'umugeni ntago nzi nimba yemerewe kunywa ku mbuto z'imizabibu. Wowe usenge ubaze Imana yawe, njyewe muri no minsi Imana yambujije kunywa ku mbuto z'imizabibu, kandi yampaye n'imbaraga zo kubyirinda. Byari bitangiye kunyobya ubwonko. Imana rero irantabara. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwe icyubahiro yuko iri kugenda ihumura abantu amaso kugira ngo bakurikire ibi bintu. Abanywa divayi, abagira gutereka no kubyinjiramo cyane, ntago ndi kubacira urubanza, ariko tube maso, two gusinzira nk'abandi, twirinde ibisindisha n'iko ijambo ry'Imana, kuko tugomba kumva ijwi ry'umwungeri. Nongere mbisubiremo, si ngombwa ko tumenya ko antikristo yahageze, si ngombwa ko tugira ubwenge bwo kujambura ko antikristo ari uriya. Icyangombwa nuko twumva ijwi ry'umwungeri mwiza. Reka dusenge. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, iyo waduhamagaye dushyira muri no murimo, iyo wavuganye natwe, twagiye duhura n'ibigeragezo turi kwigisha, ariko wabanye natwe. Icy'ingenzi nuko wigisha abantu bawe, Mwami, abantu bawe bakumva, akamenya icyo ushaka kubabwira, kandi ufungura amatwi yacu, uduhe kuba maso, kugira ngo twumve ijwi ryawe nk'umwungeri mwiza. Mu izina rya Yesu Kristo nibyo bisabye. Amen.